mu mateka yacu nago turatsindwa match ya mbere yo Lyon Sport tugeze no guhura nayo dufite ikipe ageze mu division ariko ntekereza yuko yagiyirira sibyo ahubwo ikimbabaje ni kimwe nuko mugiye kubona ubwambure bwa Lyon Sport ubundi yabashukaga tugiye kuyambika ubusa ku karubanda mu yirebe twebwe rero twe dushaka nuko yambura ubusa mukayibona neza muri noir blanc kuko ubu ngufitemo bibara bya quadre chrome iragenda ibashukashuka utoshaka tuyibereke neza muyibona nta bintu bya car separation byinshi mugomba.